ufite mu kiganza nawe uzabankuramo iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu sizabarangarana iyo niba nivugana namwe ntabwo meze nk'abantu bivuguruza abo mfite mu kiganza nawe uzabankuramo iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu sizabaranga ntabwo meze nk'abantu we ntabwo meze nk'abantu abo mfite mu kiganza iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu we sizabarangana cyangwa kandi ntabwo meze nk'abantu we bivuguruza abo mfite mu kiganza nawe uzabankuramo iri sezerano ni iryanyu sizabarangana tuve kandi ntabwo meze nk'abantu we bivuguruza abo mfite mu kiganza nawe uzabankuramo iri sezerano kiganza ntawe uzabankuramo iri sezerano ni iryanyu. Shadi, karibu muri Kigali. Nyuma y'imyaka myinshi ugeze i Kigali, uriyumva gute? Hanyuma bamubwiye bibiri, reka mbibarize rimwe. Usibye uko wiyumva, ni iki kintu ufitiye amatsiko kubona muri Kigali, cyane ko imyaka yabaye myinshi utageze? Twese ubundi ndabashimiye ko mwaje mwese kugaragaza urukundo rudasanzwe kandi Imana ibaherekeje. Nabonye inshuti nyinshi cyane z'abantu twabanyishera, ariko igikuru cyane ndashaka kubashimira ko mwagize patience. Indege yatsinzeho gato, ntabwo byari muri izi patience zacu, so thank you. You guys are really blessing. Narimbajije ni iki kintu wumva ufitiye amatsiko yo kubona muri Kigali? Kigali ni abantu cyane cyane, mere kuri mwe twese twahuye. Fredi twagiye. Richard ugarutse mu Rwanda. Twese ugaruka iwanyu. Nothing can beat that. Kugera mu Rwanda tumva amahoro. Arasesekaye muri